Ya nta cyabaye kidasanzwe cyabaye nuko nyine dutsinze ngira ngo uko byagenda kose twashoboraga kunganya twashoboraga gutsindwa asigari yashoboraga kuba yanganya mbese ngira ngo wari umukino mwiza nashimira abasore uburyo bitwaye nyuma yuko twatangiye dutsindwa igitego ndetse tutanakina neza kwabonaga ko ngira ngo tutameze neza imbaraga zari nkeya ubushake bwari buke ariko binatuviramo gukora ikosa navuga nayo ko ari ikosa ryacu ko ni ikosa ryacu twananiwe gukura umupira ahantu hangombwa hanyuma birumvikana iyo uhagaraye n'umukinnyi nka Chabalala ntushobore gukiriyaringa umupira agomba gukora nka biriya yakoze ngira ngo rero yadukosoye ntabwo byaduciye intege twakomeje ku anone kuguma muri objectifu zacu muri animation yacu hanyuma first half tugira inama nanone twumva niba dushaka gutsinda iyo match urashoboka ko twakwishyura kuko hari uburyo bwagiye buboneka yama ku makona haba ku makombinezo atandukanye ngira ngo twumvikanye ko dukeneye imbaraga nyinshi kubera ko twakinaga na adversaire mwiza nawe wari watsinzwe washaka nawe kugira ngo ntatsinge match ya kabiri ikurikiranya ngira ngo rero byadusabye imbaraga zidasanzwe kandi nashimira abasore uburyo batacitse intege bakomeje kuba mu mukino tukishyura tukanatsinda igitego cy'insinzi. Oya nkubwiye ngo nacyo nahinduye naba nkubeshye ntacyo de special nahinduye twahinduye gusa tu morale kumotiva abakinnyi no kubumvisha ko igitego twatsinzwe atari igitego gihambaye cyubakitse kubera ko wenda tutahaga twakoze amakosa ni ikosa ryabaye ry'umuntu ku giti cye kudakura umupira ahantu hangombwa. Ebyo rero ntago byaduciye intege yari motivation gusa yari jambo rya motivation naho ibindi nta bine twavuze bidasanzwe no uramprosime igihe cyose ntago iba kubera ku muntu yakoze ugiye kumuhana oya ntago ariko bimeze John ngira ngo wenda ntago yakinye nabi biriya bibaho ni errors zishobora kubaho kimwe nuko nawe yakitsinda atiri watatiriwa na gitanga ashobora no kucitsinda kimwe nuko yatega umuntu bagatera penalty ngira ngo rero ya twakomeje kumugira icyizere ariko none bitewe ku match yagendaga izamuka aya sigari ngira ngo ukuntu bari bapanze ibintu byabo nuko batashaka gukinira iwabo bagombaga kuzana imipira yose miremire kwa Jacques Kadevia Chabalala akagenda ibyo rero byasabaga umukinnyi ufite intelligence nka Moss kugira ngo aduturize defense agerageze kwanticipa muri izo couverture ya Omar hanyuma ngira ngo niyo mpamvu twakoze iyo remplacement ntago John ari ukumuhana kuko nta cyaha yakoze umupira n'umupira w'amakosa umuntu wese yakosa Didier ngira ngo ni umukinnyi mwiza yaba we akoresha imbaraga nyinshi adufasha kubona ibisubizo ni umukinnyi ushobora gutanga akazi kuri defense nagatuma defense ituza ngira ngo rero bitewe na intensity match yari iriho n'igitutu twari turiho birumvikana yakoresheje imbaraga nyinshi aza no kugongana n'umukinnyi mwivi byamuviriyemo kubabara ariko tumuha chance kugira ngo tubongere tumubone mu yindi minota nka 15 ya second half navuga rero ko imbaraga ze zari izo ngizo twagomba kuzanamo andi maraso mashya Leo Dani nawe wadufashije akaba anadutsindiye igitego cy'insinzi nawe namushimira kuko kuza muri match nk'ingiyi ugakora ikinyuranyo ugakora difference ugatanga insinzi ni ibintu byiza cyane navuga kuri Hesbon we ya nkuko nabivuze haruguru match arifite intensity yo hejuru yakoze cyane abakinnyi bo hagati baravunika ngira ngo rero yakoze cyane yakoze amakurse menshi yageze abagira kadeshiri aka yatangiye gufatwa n'ama cramps so byari ngombwa ko nanone tumukuramo bitaraba binini cyane ya ni squad nziza hano abakinnyi beza yabo twasanze yabo twongeyemo ariko birumvikana dufite akazi kenshi ibyo ntabwo bihagije gusa ko hari abakinnyi beza hari imbaraga dusabwa hari ibyo dusabwa kugira ngo dutange kugira ngo mu by'ukuri dushimangire ko turi abakinnyi beza ngira ngo rero muri make nakubwira ko ari squad nziza turakorana neza tuzagerageza gukomeza gutanga ibyo dufite kandi abakinnyi bashya bazanyemo amaraso mashya n'abasanzwe ngira ngo barimo baruzuzanya neza ibyo ngibyo ahubwo nabisobanura neza kugira ngo n'abatabizi babimenye n'ubu turatsinze ariko tuzakora inama twatsindwa inama igomba kubaho kuko ntabwo hari byinshi biba byagenze neza hari byinshi biba byagenze nabi twiyo tuba turi kuri bench ntabwo hari byinshi tutabona ariko tuba dufite nanone abayobozi baba bareba nabo uko bitagenze neza cyangwa ibyagenze neza
So ziba ari inama nyunguranabitekerezo ntabwo ari inama zabyacitse ni inama zihoraho nuko gusa ariyo mwamenye kwerako twatsinzwe ariko niyo twatsinza dukora inama ni ibintu bisanzwe.